byaranje kuva kuma abaye amakimbirane avuye kuri kwa kudahuza gusanzwe abantu babaho minota 30 akavuga ati cyukoze ni kibi ntuzacyongere none byagiye ku buryo buri munsi umuntu agomba gushaka urwiyenzo byanga byakunda hahandi nundi nawe akabyiyakiramo akavuga ati ndabizi ntacyo shimwe ndabizi niyo cyatari icyo ufite indi mpamvu icyo nakora cyose n'ubundi nta mpamvu noneho agahita ava mu nshingano ze ubwo rubango ntiyongera gukora ibyiza kubera ko azi ko nawe nabikora uwabikorera ataragira atabibona ubwo rero ahita avuga ati no nta mpamvu niyo mpamvu usanga abantu benshi barahise bagera kuri iyo amakimbirane abaye menshi inshingano abantu barazita niyo umuntu yatereraga umugabo ipasi kandi akaza akamutuka aravuga ati ntayiteye ngo nere kuvunika byaba bintwaye iki ubundi ko byose ari kimwe ko byose ari kimwe ko ari buntuki akongera akavuga ati none se ko natekaga nkabimuzanira abandi ko babiterekerwaho n'abakozi ngiye ko njya kubyirebera mu gikoni nkabizana akaba atanabishima reka nanjye mbere kumukoza agira ate abizane hakaba n'abarengera bakaba bati ndasasa n'uburiri nta buryamamo yahita yigira hano mu kindi cyumba rero nta mpamvu yo kwirirwa nsasa agatangira akapfa kurambura uko abonye ugasanga n'icyumba kigize desordre ugasanga mbese ibintu byose byagiye bipfa kubera za ntonganya kubera amakimbirane ahoraho rwose amakimbirane ya buri munsi intonganya za buri munsi ntacyo ziba zishingiyeho uretse ko hari impamvu nyamukuru iba yarazanye amakimbirane umuntu akayuririraho kugira ngo akurure ikibazo akigire kigali akigire kinini rwose umwana yareba nabati dore ni bya byana byawe ugasa umuntu yavuze ngo dore ni bya byana byawe aryo uba warababyaranye nande abakunzi ba Ubuntu TV twongeye kubasuhuza ndetse no kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza twongerewe twagarutse mu mwanya wacu w'ikiganiro mukunze cyane muri benshi kandi mudahwema kutwereka yuko mudukurikira ndetse mugenda mushaho kungukira byinshi muri ibi biganiro bitandukanye bigenda bikorwa n'Ubuntu TV ariko nanabibutsa cyane ku bantu batari babikora gukanda subscribe aho hasi ku kabuto k'umutuku hanyuma ubundi waba ubikunze cyane ukabana bisangiza abandi bantu batandukanye b'inshuti zawe ndetse n'abavandimwe kugira ngo barusheho kugenda bamenya ibirimo kugenda bivugwa kuri no channel hanyuma ikindi cya kabiri ukaba wadusigira ubutumwa hasi igihe ubona hari icyo twahindura cyangwa se niba ubona nibura hari icyo wifuza ko ubutaha twazavugaho kugira ngo tubashe gufata ibitekerezo byanyu aho ibyo tugenda dukorera muri uwo murongo w'ibitekerezo byanyu kuko ibyo twifuza no kubakorera ntabwo ibyo twifuza no kwikorera twebwe ubwacu hanyuma rero nk'uko bisanzwe n'ubundi twaganiriye twasuye n'ubundi Ndayishimiye Theodore ni umuntu dusanganywe cyane usanzwe tubaza ibintu bitandukanye ndetse afite ubumenyi butandukanye ku bintu bitandukanye bigendanye n'ijambo ry'Imana ndetse n'iyobokamana turagira ngo tuganire n'ubundi ubushize twari twaganiriye ku kiganiro cya divorce cyangwa se itandukana ry'abashakanye uyu munsi rero tugiye kuganira ku kijyanye n'ibimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gutandukana ndagira ngo rero tumuhe umwanya abanze dusuhuze hanyuma namara kudusuhuza atwinjire mu mwanya w'ikiganiro nyirizina atubwire ibimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gusenyuka ubundi ni ibihe muraho neza amaro y'Imana bane namwe ndabasuhuje mukomere nongeye kwishimira aka kanya ko kugira ngo nganire n'inshuti zacu nganire n'abakunzi b'umusaraba nganire n'abanyarwanda nganire n'abari hanze y'u Rwanda kugira ngo tuganire mu buryo bwo kugira ngo tumenye twiyungure kandi tugere kuri byinshi mbashimiye ubutumire kandi mwongeye kutugaragariza kuduha umutima mwiza mukomeje kudutumirana kugira ngo tuganire ndetse tugire icyo twubaka mu buryo bwo gusenga no mu buryo bwo kugira ngo tube abantu bakuru mu buryo bwubakitse muri rusange reka dutangire nk'uko utangiye ubitubwira dutangiye tubiganiraho turebe noneho bya bimenyetso bigaragaza urugo rugeze hahandi
rugiye gutangira gusenyuka. ariko tutaratangira gatoya ngira ngo ngusabe nanone wongere uduhe navuga ngo ni incamake gato ku kiganiro cy'ubushize kijyanye na divorce, gutandukana, ibyo twaba twaravuzeho, kugira ngo noneho dusubukure iki kiganiro umuntu yumva neza, yumva intambwe agezeho kugira ngo iryo tandukana ribeho, kuko byanga bikunda ngo divorce no gutandukana. Divorce no gutandukana kw'imiryango k'umuryango. Ubwo rero kugira ngo umuntu byibura yumve utabashije gukurikira yenda ubushize abashe kumva neza ko tugeze, dufashe hanyuma utubwire mu by'ukuri ibyo twavuzeho. Nshaka cyane koko hariho n'uzabona iki kiganiro ntayitabona icyabanjirije, ni ngombwa kugira ngo dusense n'abamubwiye icyo twari twavuzeho byo n'ukuri rwose. Iyo icyambere twari twavuze uburyo uburere bufite agaciro kugira ngo umuntu azubaka urugo rukomeye. Tuvuga ko umuntu atagakwiye gutegura umwana we kuzagira urugo rwiza ari uko agize imyaka 22 nk'uko amategeko y'u Rwanda biteganya. Ahubwo dusanga ukimutwite akiri mu nda yagakwiye kuba ababyeyi bamutetesha, yumva bamuririmbira, akavuka, abantu bakamubera urugero. Twe twavuze ko atari ngombwa kwigisha umwana ari ukuvuze, ahubwo ibimenyetso ukorera uwo mwashakanye ari we mama we cyangwa ari wese byonyine bihagije kugira ngo bimwigishe uburyo ubafata neza, ubitaho. Uravuze ngo ibimenyetso umugabo akorera umugore we bishobora kugira uruhare mu kugira ngo bihuburire umwana mu rugo. Ibyo bimenyetso ni ibi? Twe twagiye tubisobanura ariko tubyinjiyemo cyane. Urumva ari umuntu ushobora kwinjira mu nzu wese yanzemo ntamenye ko nageze mu nzu. Nuvuga ngo niba ugeze mu rugo iwawe bagakwiye gusuhuza, ugahobera abana, ugahobera sheri wawe, ukamubaza uko yiriwe. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko umubyeyi yageze mu rugo adahitana ibiri mu muryango, ahubwo abanza gusuhuza abantu. Kera bango ngo yanteze ibintu, ariko se yaguteze ibintu ubundi waje uvuga. Icyo ni kimwe. Ikindi nugu kuba kwicarana n'abana ukaganira nabo, kwakunda uganira nabo, ugafata umubyeyi wabo neza, uko umuhereza kado, uko umwifuriza iminsi mikuru, uko umwitaho, uko umwambika, uko mbese umwitaho mu buzima bwa buri munsi, uko mujya inama. Hari abantu badakora inama y'ibyo bagiye gukora kandi bakazashaka ko abana bazagira imishinga. Niba umugiye gukora umushinga ukicaza abana ukaganira nawe, hariho n'abantu baba badafite na konte zihuye, ariko iyo watumye umudamu wawe ngo abikuze amafaranga, abana bakabona kuko ari kujyayo, ahita abona ko kuvanga umutungo bishoboka. Ni ibimenyetso byinshi rero muri rusange abana bareberaho. Muri rusange yagize ati ni ugusangira byose nyine nk'umuryango, mugafatanya gutekereza umushinga mugiye gukora, mukanawukorera hamwe mwese, hanyuma n'abana kandi bakajyamo uruhare. Bakabijyamo uruhare rwose. Bityo byigisha abana yuko abagomba kuzagira urugo rujya inama. Kuko ikintu cya mbere kibura mu buzima ni ukujya inama. Kuko iyo utashimiye umuntu cyangwa utagiye n'umuntu inama, buri munsi ukaza umubwira ibyo yishe, birakugora nta nubwo abikosora. Ariko iyo wagize amahirwe hakaba hari indi minsi wamwicaje uri kumubwira ibyiza, niyo yakoze ikosa ukamwicaza ukamubwira, ahita byumva vuba, n'abana bakabyumva ko igihe bakosheje bazabanenga, igihe byabaye byiza babashime, bakumva ko nyine ubuzima ari uko nguko. Uvuze ikintu kimwe nibuka akavido mperutse kubona ku mbuga nkoranyambaga nyine n'ubundi abantu basanzwe batanga akavideo karimo umwana wabonaga mama we buri munsi papa wataha akamutoteza, papa wagasanga mama arimo gukoropa akabamwambura kirete akabashatse kuyimukubita, umwana akabibona buri munsi bikamushengura, bigera ahantu umwana noneho abona ko bibaye byinshi. Rimwe papa wataha atasengagiye gushaka gukubita mama we, umwana ahita yitambika, kandi akana gato cyane imyaka 5 gutyo, ubona gato cyane kahita kitambika mo hagati yabo. Umugabo mbona ahinduye ibitekerezo, abonye ko umwana abonye ko ibyo yagiye gukora ari amafuti. Icyo kintu gishobora kwica umwana mu mutwe kikamwicira uburere cyane. Urumva we ashobora gukura ari wa undi ushaka gukora ibintu byose ari seriye, yazana n'umudamu ati urateta ngenda gukorera iki, warangiza ukavuga ngo ni kibi, nuko utazi uko mama yabayeho. Mbese ukumva ko
we n'icyo yishe akiri mutoya yakigereranya n'ibyo se yicaga akavuga ati uyu mudamu nazanye ni umutesi kubera ko ntabwo azi uko mama yakubise ntazi ko ari ngewe wajyaga no kwitambika none we ndamutuka gusa ni konte ntahuje nawe ni ubuzima ntahuje nawe yagize akirigwa asakuza akumva ari ibintu bitoya kandi bikomeye rero urumva ibyo rwose byica umwana rwose uburere bw'umwana ni ikintu gikomeye cyane mu kugira ngo azagire umuryango mwiza hanyuma rero tutatinze twinjire muri no nsanganyamatsiko y'uno munsi ijyanye n'ibimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gusenyuka kugira ngo utunyuriremo muri make noneho ndibaza ko abantu batakurikiye ikiganiro cy'ubushize ubu ino saha bamaze kumenya neza aho tugeze bashobora kumenya icyo twakurikira bakamenya naho tugeze byibura ukabasha gukurikira ikiganiro aho rero ndagira ngo tujye ku ntego noneho turase ku ntego turebe ibyo bimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gusenyuka ubundi ibyo bimenyetso ni ibihe ese uragira ngo turajya kure cyane ikimenyetso cya mbere ni amakimbirane ya buri munsi amakimbirane ya buri munsi agaragaza ko uwo muryango ugiye gusenyuka kuko ushobora kujyana n'umuntu amakimbirane abantu bashobora kuba bari hamwe ntagire icyo wenda ntibahurize ku kintu cyakozwe ariko iyo kibaye kuwa mbere ntimugihurizeho kuwa kabiri hakaza iki ntimugihurizeho kuwa gatatu hakaza iki ntimugihurizeho ntabwo biba bikiri uguhuza biba byafashe indi ntera y'amakimbirane haba hajemo kwiyenza ku buryo ikintu cyose ukibonamo isura y'ikosa icyo umuntu agerageje cyose ukahita ukibonamo ikosa ni ukuvuga ngo nko guciye mu ijambo gatoya ni hahandi umugabo ashobora gutaha rimwe na rimwe ibiryo umudamu yatetse rimwe byamuryoheraga ariko noneho ugatangira kumva umunyu mwinshi ugatangira kumva harimo urusenda kandi ntarurimo ugatangira kubona ko ibiryo babishiririje kandi bitashiririye izo mpamvu nyine n'amazi ukabona ko bayateretse kure ntaho udafite amaguru yo kuba wahagera none uvuga ngo byaranje kuva ku abaye amakimbirane avuye kuri kwa kudahuza gusanzwe abantu babaho minota 30 akavuga ati cyukoze ni kibi ntuzacyongere none byagiye ku buryo buri munsi umuntu agomba gushaka urwiyenzo byanga byakunda hahandi nundi nawe akabyiyakiramo akavuga ati ndabizi ntacyo shimwe ndabizi niyo cyatari icyo ufite indi mpamvu icyo nakora cyose n'ubundi ntaje mpamvu noneho agahita ava mu nshingano ze ubwo rubango ntiyongera gukora ibyiza kubera ko azi ko nawe nabikora uwabikorera ataragira atabibona ubwo rero ahita avuga ati no nta mpamvu niyo mpamvu usanga abantu benshi barahise bagera kuri iyo amakimbirane abaye menshi inshingano abantu barazita niyo umuntu yatereraga umugabo ipasi kandi akaza akamutuka aravuga ati ntayiteye ngo nere kuvunika byaba bintwaye iki ubundi ko byose ari kimwe ko ari buntuki akongera akavuga ati none se ko natekaga nkabimuzanira abandi ko babiterekerwaho n'abakozi ngewe ko njya kubyirebera mu gikoni nkabizana akaba atanabishima reka nanjye mbere ko umukozi agira ate abizane hakaba n'abarengera bakaba bati ndasasa n'uburiri nta buryamamo yahita yigira hano mu kindi cyumba rero nta mpamvu yo kwirirwa nsasa agatangira akapfa kurambura uko abonye ugasanga n'icyumba kigize desordre ugasanga mbese ibintu byose byagiye bipfa kubera za ntonganya kubera amakimbirane ahoraho rwose amakimbirane ya buri munsi intonganya za buri munsi ntacyo ziba zishingiyeho uretse ko hari impamvu nyamukuru iba yarazanye amakimbirane umuntu akayuririraho kugira ngo akurure ikibazo akigire kigali akigire kinini rwose umwana yareba nabi ati dore ni bya byana byawe ugasa umuntu yavuze ngo dore ni bya byana byawe aryo uba warabajyaranye nande we ntabwo avuga ko ari usugira ngo utukirwe ikosa ry'umwana kandi mwese mufatanyije kumurera nuvuga ngo ni urwiyenzo rero amakimbirane ahoraho ni ikimenyetso kigaragaza ko uwo muryango ugiye gutandukana kubera ko twese dushaka ubuzima bufite amahoro n'utayafite nshuti yanjye nuko yayabuze ari kumubajije ngo wifuza iki ni amahoro twese duharanira amahoro iyo yabuze rero aravuga ati ahari uwava aha haruhuka icyumweru nibatangira ryayahukana rihoraho yagiye ejo yagarutse avuye hariya bagiye kumucura ejo bundi araje umusabye imbabazi uti ntibizongera ejo bundi aragarutse umugabo akagenda mu kazi kari hafi yuko ari gutahe ariko yayo uburyo ari butukwe n'umudamu agahita apanga kuzacumbika ku kazi
akiberayo kandi hariho n'uburyo bwo gutaha iwe. Aravuga ati mbonye amahoro nibura iyo ndi hariya ndasinzira. Ni hahandi uzasanga na maraya zimuhereye aho ngaho zikabwira ziti ngwino twe tukwihera amahoro. Ariko kubera intonganya ya buri munsi, kandi izo intonganya ntabwo iva ku busa. Icyo nicyo nakubwira. Intonganya igomba kuba ifite ikikomoka. Ikomoka ku kosa ryabaye. Ariko abantu benshi bashaka kubaho nk'abatagatifu, nibyo kubiharanira, ariko ubivuga umuntu yakosheje nyine. Niba yakosheje rero ari agasanduku abantu bafata bagashyiramo amakosa. Ariko nge nkunda gusetsa ntabwo ariko ko mufite udusanduku two gushyiramo amakosa, kuki mutagira n'utwo gushyiramo ibyiza. Ukibaza niba umuntu akora ibi gusa nta byiza akora, agafata agasanduku ejo yatashe bwije agashyira hari, yafushe amafaranga ubutse agashyira hari, yagurisha ikintu atabimbwi agashyira hari. Ariko nafata agasanduku ko bango yigeze kugura ikintu aransiprena akigura atambwiye nanone yigeze. Impamvu ngira ngo icyo kintu kiba kimeze gutyo nuko bya byiza byose abibonamwe bibi kubera y'amakimbirane ahoraho. Y'amakimbirane ahoraho. Aya twari tukivuga ikizana amakimbirane ahoraho. Gishingira bwa mbere kukosa. Noneho akaba n'igihe umuntu asabye imbabazi, wewe ukabishira ukazimwa ariko ugashyira mu kabwate. Ugashyira mu gasanduku kibya gukoreye. Urabute yamemukiye ntacyo nuko zubakwa. Nuko zubakwa ariko ndanacyabizirikana. Noneho byaba byinshi. Icyo n'umuntu yakosa akantu gasanzwe ugahita ubyutsa byane byose washize mu kabox. Ayo makimbirane yagahoraho gutyo abantu bakayamenyera, ukabuze ko saa moya ari ugutukwa, saa tatu ari ugutuka, ibitotsi byagufata ugasinzira, saa 4 yakanguka kagutuka, ugasanga umuntu yafashe amakimbirane ahoraho. Kuri iki kintu cy'amakimbirane aha ngaha nibaza ko nta mushinga n'umwe ushobora kuba mu rugo. Abantu bafite amakimbirane bashobora kuganira ku mushinga bateza imbere urugo rwabo cyangwa se ku kindi kintu cyazana iterambere n'uburere bw'umwana. Oya nicyo turimo tuvuga, ni ikimenyetso gifatika gutana byatangiye. Nubwo batari bajya mu mategeko. Ntabwo umuntu mwamwana y'umutukana ngo mu byo tugiye kugura inzu, mu byo turasiza ikibanza. Nukuvuga ngo ugifite mu mutwe nibura hagifite imbaraga akora umushinga atawuvuze. Umva rero ikibazo akabyikorera. Ukorere ruhombi. Ukora uhombe kubera ko wihaye kwirakaza. Ukore nurangiza ugira umwaka uko wabitekerezaga abatari ko byo. Umugore ahita kwaza wayashize kugira ngo usobanure ko wayakoresheje. Birakugora kubera ingaruka z'aya makimbirane no gushaka gukora ibintu person wenyine kandi mwarangije kuba babiri. Erega nshuti yanjye iyo wasezeranye ntubukigenga, uhorangije gufata ubuzima bwawe ukabuhuza n'ubwe ukabumwe nkuko Bibiliya ibivuga. Rero abantu babiri gutangira gukora ikintu utakibwiye mugenzi wawe deja warangije kubyica kubera ko mwarangije kuba umwe. Kandi hari ikintu buriya inyungu zo gushaka za mbere nuko nujya kwibesha ndarakubwira ngo icyo sicyo nese akikubwira ate uwo mushinga mutawukoze. Rero ntibishoboka hano buri muntu wese aba ari gucungana n'izamurye kandi akibwira ko ari gukorera abana ati ngiye gukora kugira ngo ndabona umugore ananiye ariko ngiye gukora abana banjye bazabirye, ngiye gukora abana banjye batazabura ikibatunga. Ariko ntabwo abana bakeneye kurya gusa, icya mbere y'amahoro nicyo bakeneye. Izo nduru zanyu uziko ushaka kuba ufite byose ukabona abana bawe nshaka kuzajya gusura anko, nshaka kuzajya gusura ugasanga abana bawe bose bari busy gushaka kujya kuba handi. Donc barashaka ubuhungiro uko byagenda kose hatuma nibura bagira amahoro. None barambiye kubona papa na mama bashwana, barambiye kubona papa kubitayenda mama cyangwa se atamutonganya bidafite n'impamvu. Bajya no gukora iyindi geste buriya mama ku ruhande rumwe hari ikintu bita flexible babagira cyane. Hari n'igihe agira abana bamurwanirira bajya kumurwanira akavuga toya naramushatse ni mwari muhari wumva nyine abari umunyamutima mwikubita so mwirwana naso kandi koko nibyo. None abana babona ko batazakomeza kwihanganira ikubitwa rya nyina barireba cyangwa itukwa rye buri munsi, ugasanga umwana agiye kwikodeshereza agifite imyaka 18 kandi ubwo ngo ubatse amazu yo kugira ngo ari cyo kimwe twavuze cyo kubura uburere
umuntu akiri muto hahandi rwose kirabanguye n'igihebe bahita uyifata rero hahandi umwana kibukenereye niho yaruburiye arahunze ahise ahunga ariko ntakubwira ko ahunze arakubwira ati kugira ngo nige neza nuko n'abandi ngiye gucumbika n'abana bakajya baza tugakora netide umwana yataye uburyohe bwo kuba mu rugo uburyohe bwo kurya bien sûr nta buryo wagifite ibyo kurya birahari televiziyo irahari byose warabishatse ariko umwana wawe ntakifuza kurara mu rugo arashaka gufunda ubuzima bwe akiri mutoya urumva we ukagira ngo yagize ibitekerezo yakuze kandi arahunze ndagira ngo nibutse abantu badukurikiye yuko turi mu bimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gusenyuka n'ayo makimbirane ayo ngayo buri twavuze ku kijyanye n'amakimbirane hanyuma indi ntambwe ya kabiri indi ntambwe rero ya kabiri ikomeye cyane cyane igeze ku kintu kino ni ukuba umuntu yabaye umurondozi niko twe tubivuga mu banyamasengesho kurondora ibyo udakora gusa agatoki iyo umuryango wageze ahantu agatoki ugatunga mugenzi wawe gusa kimwe bavuga ngo gutunga urutoki rumwe umuntu ariko izindi zose zikureba iyo rero umuryango buri muntu yatangiye gutunga mugenzi we urutoki amubwira ati niweho mubi niweho ukora ibi nta cyiza kiva iwawe ntaki ubu umenye ko uwo muryango wagiye hasigaye akantu gatoya gusa kubera ko mu buzima nyabwo mbere y'uko ubona ikosa rya muntu kugira ngo urimetirize neza ugomba kubanza ukisuzuma ukitekerezaho ukareba uruhare ufite muri rya kosa yego urugero rurakomeye iyo ndi kwigisha abantu ndi kugira ngo bongere basubirane biragoye cyane ushobora gusanga umugabo yararanye n'umuyaya icyo ni ikintu kidashimwa nanjye sinagishima nawe nuko kandi ni ikosa ariko wawe ndakavuga ati umuntu ukabona umugore yahagaze umuntu ansuzuguza umuyaya nicyo kintu cya mbere akubwira ansuzuguza umuyaya ati wenda ntajye no mu bantu basobanutse ansuzuguza umuyaya urumva ariko bamaze amezi abiri kubera ikosa umugabo yakoze ry'uko yatongaye umugore atemera ko barara cyane ariko aracyatunga urutoki umugabo n'umuyaya yababonanye nuba ngo we ntabwo azi uruhare afite nta ruhare rurimo uyu mugabo ni umwere ni umutagatifu rwose nta kibazo mbese benshi bavuga umugabo Imana yampaye ni umusaraba noneho ibaze umugabo amaze amezi 3 arara iruhande rwawe kandi mwarashatse mu bintu bya mbere bituma urugo rubaho cyangwa rushaka ni ukugira ngo bere kongera kugira irari yewe nujya no kwa pasiteri nujya kwa padiri nujya na azakubwira ko mu bintu bya mbere bituma urugo rubaho cyangwa se abantu bashakana ni ukugira ngo rwose bacike kwirari ry'umubiri ibindi bikabona bikazamo ari nyuma twabyaye twagize ubuzima bwiza n'ibiki byose none wowe ufashe amezi 3 uri muzima ntuwarwaye kubera ko umugabo yatashe saa 8 z'ijoro umunsi umwe uramuhaniye icyemezo uramuhanye babyita kumufatira imyanzuro kamufatira imyanzuro mu cyumba cyawo abana batabizi ngacya mu gitondo basuhuza abana bati namahoro noneho ikigaragara ni iki wa muntu washatse ubushize twe twabivuze ugomba kumenya imbaraga ze muri ryamba yishobora kuba warakoze amakosa akaba yarabaye febre yakweretse ko ari febre rega ubu ngubu iyo umuntu akubwiye ngo njyewe sinshobora kujyana tutararanye nta nubwo nashobora fiançaye tutabangiye gukora ubusambanyi none uko amufatira imyanzuro z'ukwezi uwo muntu utarihanganye kugira ngo abanza kuzane mu rugiwe urumva zihangana muri kumwe amezi 3 atakubona cyangwa 2 icyo ni ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane wavuye kubizi ni rwa rutoki rumwe rutunga umugabo undi ariko undi zimureba none reka nze kunuza kumugabo ari iyo uganiza abantu abagabo kera abagabo buri muri rusange bakunda kumva ko ari nakosa acinye mu mugore we ariko we
no mu muco wa kinyarwanda baravuga ngo amafuti y'umugabo ni buryo kenshi na kenshi amafuti y'umugabo aba atagatifuje ese hari ukuntu bayagize baratagatifuje ntabwo numvishe muri iyi minsi ariko ngo uburaya bw'umugabo ngo butandukanye n'ubw'umugore sinzi igitabo babisomyemo ariko uburaya ni uburaya ugasanga mu rugo rwawe uretse intonganya zihari gusa nta kindi kintu cyari kuri ya makimere twavuze ariko ushaka kurarana n'umugore ese ni igiti umututse saa 2:30 saa 3 ushaka ko ahindukira mukajya mu mabanga y'abashakanye uwo muntu guhindukiza ni igiti nta buzima afite ntabwo yiyonge bwawe rero yavuga ati mvaho wewe ugahita uvuga uti okay nanjye nagiye umusabayi kubera ko ntabwo nyina kinyitaho ariko se arakwitaho amwitaye he abone muri rusange nshuti yanjye niba ushaka gufatwa neza fata neza nuko ni question yoroje cyane urashaka gufatwa neza fata neza donc muri terme yoroshye ngo icyo utifuza ko bagukorera ntukagikorere mugenzi wawe rwose ntukagikorere mugenzi wawe umva rero icyo ni icya kabiri iyo ni impanga ya kabiri tumaze kuvuga kandi mbibutse yuko abadukurikiye mbibutse aho tumaze kugera tumaze kuvuga intambwe ya mbere igendanye n'amakimbirane tuvuze ikijyanye no gutungana intoki wowe ukigira umwere kumva ko ibibazo byose biri mu rugo uzasanga umuntu avuga ati uyu niwe wananiye ariko nta muntu unaniye umugore Imana yampaye umugabo Imana yampaye bimeze nka bya bindi Adamu na Eva bakoze bamaze gukora icyaha sibyo sera Adamu yatangiye kubwira Imana ati umugore wampaye nuvuga ngo iki kintu gifite isano kandi noneho yafite n'ibimenyetso byanditswe akaba kandi warambwiye ngo nzajye mwumvira niwe wantegetse ko nzajya mwumvira none nyine yambwiye ndumvira rwose nta bwenge wari ufite ukibona mugenzi wawe ari gutana ntiwabonaga ko wamugarura hafi nuvuga ngo iki kintu gifite isano rero na kamere muntu aho kukijera nibwo buryo butandukanye umuririmbyi yaririmbye ngo ibintu byo twigiye ku birenge by'abatubanjirije uzi icyo yashaka kuvuga yashaka kuvuga ko nusenga uzasanga hari abasenze mbere nugira gute nuvuga ngo tugenda mu bindi mu buzima abandi banyuzemo ariko niba ugeze ahantu ho gutunga mugenzi wawe urutoki wakoze iki umenye ko umuryango wawe urimo urasenyuka ugeze hahandi wasenyutse waje rwose ikibura ni divorce ikibura ni ugushira ku karubanda abantu bose bakabimenya ko abantu bose bakabimenya ko ibintu byagize gute byagize urakoze cyane reka tujye ku ngingo ya gatatu ingingo ya gatatu rero nubona mu rugo iwawe umuntu urakaye gato ahita ajya mu byumba byagenewe abandi bantu buriya nzinzi ariko Imana ijye ibabarira ubwoko bwayo kugira ngo umuntu Imana imuha inzu nini rwose ihagije umutima we ahubwo yumve ko imuhaye icyumba cy'ubuhungiro ntuzabona mu rugo iwawe umugabo cyangwa umugore muri gutongana umwe akajya mu cyumba cy'abashitsi undi agasigara na shambre ndakurahiye inshuti yanjye urwo rwagiye ubwo nibyo byumba by'abashitsi by'abashitsi n'iby'abakozi n'iby'abana biyubakiye kandi bakanabijyaho inama bakaba bati puracu tugiye kuyikoramo icyumba cyacu ariko tugikoremo na bibiri by'abashitsi none umwe aravuze ati iryo kosa ntuzarikore undi arapfunetse ako kanya yahise afata isume arafunguye ayikubize mu cyumba cy'abashitsi arafunze ejo agiyemo noneho uzi igitangaje hari igihe yifuza kukigarukamo arangiza ipfunwe rya satani akamuteza isoni buriya satani ni mubi satani akamuteza isoni nujya amata kwinginze ubwo urumva uraba usebye rero kugira ngo ihagarareho aze mu biganireho hano nubwo wakosheje kandi wageze mu kindi cyumba satani akongorera araza kukureba rega noneho nawe wundi akavuga ati uzi ko iri joro aribwo naryamye nta muntu untutse
reka nongere nisinzirire muri amakimbirane bati ibwo yijyanye hariya reka mwihore nazaruha zaza none se kwagiye ntamututse umwe akagira resistance ugasanga none ibyo by'abashakanye bibaye bibiri kandi mu nsengero zose nta hantu na hamwe bigishije ndetse rwose no ku murenge tujya gusezerana uzi ko hari inyigisho itambuka bavuga ko icyumba cy'abashakanye ari kimwe kandi ari ikibanga kandi kigomba kuba gifite umutekano n'umutuzo none bibaye byinshi ubwo nagera mu cyabashitsa kumva kitari comfortable arajya mu kindi urumva rero iyo mu rugo rwawe wagize ibyumba bibiri by'abashakanye atari wamugisha wenda twabyaye umwana hanyuma bebe n'umwana bari kuruhukira akaba ari icyumba cyaturutse ku makimbirane umwe agahita agiye ibumoso undi akajya iburyo ubundi twereye turi kugura tuvuga ngo iyo abantu bagiye mu majyepfo undi akajya mu majyaruguru ubundi kaba kabaye biba byadogeye icyo ngira ngo nicyo bita separation de corps iratangiye ibindi byo bizaza ari ugusinya reka buriya biriya tubona hariya ntabwo ari divorce ba yaratangiriye ndani mu mutima imbere cyane rwose buri muntu ajya gutandukanya icyumba n'icyundi ari uko mu mutima byarangije gutandukana icyo rero ni ikimenyetso gihatse divorce uzasanga muri bata atanyica reka njye hariya atagira atayare arakubwira n'impamvu yagiye muri icyo cyumba rwose nagira ngo nigire amahoro yaragiye kuzanyica narahunze rero akabitagatifuza ibintu bikarangira ari uko nguko icyo rero ni icya gatatu kigaragaza ko umuryango ugeze ku buce wagiye rwose reka twongere tunyuremo mu makeya abantu badukurikiye tubibutsa ahantu tugeze twavuze intambwe ya mbere ijyanye n'amakimbirane tuvuga iya kabiri ijyanye no gutunganya intoki ko bashakanye aho umuntu abona yuko ikosa ari iry'umuntu bari kumwe apana wa wundi we bwite akabona nta ruhare afite icya gatatu tuvuye n'uburakari bujyana abantu mu byumba bitandukanye guhunga nyine yatangiye guhunga turakomeje icya kane ntuzabona umuntu yatangiye gufata decision yo kugurisha ubutunzi bwe akabugurisha nta bujyanama na bukeya afashe umutungo abantu bavunikiye abantu bashatse ari babiri abantu bashatse abana bita uwabo wajya kubona ukabona umuntu araje ati sinyira hano sinyira ngurisha icyo gihe uzamenye ko urwo rugo rwageze kure ku bijyanye n'umutungo ni hano uzasanga umuntu akora afite konte ye undi atazi umugore ntayiriho n'umugore nawe afite agakorogoshwa ke yashize pembeni hariya icyo gihe umuntu aba yiteguye ko niri kubitana uzajyana utwushye yiteguye ibyo ntabwo biba mu gihe gitoya ni ibintu bitegurwa akavuga ati ndabona hano hantu hazahasaze ndabona ntazemera gutukwa ngo bigeza agatangira kubitegura agatangira gusevinga utuntu twe konte zikaba ebyiri hakaba iyo bahuriyeho ariko hakaba n'indi cyangwa se hirwa naramushyira akamubwira ati ukorera ibyawe jya umenya ibyawe kandi bazanye ivangamutungo wamenya ibyawe nanjye ko ibyanjye mbizi noneho ugasanga birangiye buri muntu wese afite n'ububasha bwo kuba yagurisha ikintu cye kandi ari cy'umuryango yanyuze akajya arazana sinya hano yajya kukubwira ati umugore bamushyize mu bagabo sinya mu bagabo urumva ngo umugore yamushyize mu bagabo yabaye mwundi mugabo nk'abandi bagore bari gutambuka bagasanga bari kugurisha n'abadamu n'abagabo n'umugore yaje fe parti yarangije kuba muri abo ngabo arasinya donc byarangiye ariko uwo muntu wagurisha yarangiye no gutwara ibye nuba nunajya kurega bazaba bati ko umugabo si wigurishirije barebe n'ukundi kuntu bigenda uko kutumvikana rero ku mitungo yabo uko kutumvikana ku byo bashakanye uko kugurisha ikintu kimwe ku kindi ubwo uzamenye ko urwo rugo rugeze ku buca rwagiye
hari ikintu cyo kwahukana tugeze kuvuga mu makimbirane muri po ya mbere. Amakimbirane kwahukana hari igihe bibera mu rugo, mu nzu aho ngaho, cyangwa bikabera no ku gasozi rwose. Buriya abadukurikiye babyumve neza. Abahukaniye mu rugo ni benshi. Ugiye muri bya byuma nko mu mwuka ukagerageza ukarondora cyangwa se ukaganiriza abantu, sibyo? Abahukaniye mu rugo iwabo nibo benshi. Ushaka gusanga nk'igihugu dagifite nk'ibihumbi nka 7 cyangwa birenga byahukanye. Donc yandi barewenda babarura y'abantu bakoze divorce irahari nibyo nabashize ku karubanda, ariko abari mu nzira baheze ku kazi batagitaha kabaye kenshi amafaranga narayohereje, mbese muzi ko ubuzima budakomeye. Abo bahukanye gutyo ni benshi cyane. Icyo rero cyita kigaragaza iyo udahushe n'umuntu mutungo. Ubutunzi turabukunze pe, turabukunze. Nigeze kubwira abantu babwani usigaye uhamagara umuntu n'abakobwa ndi kuganiza urubyiruko, nayo barimo ganiza urubyiruko, kuambira akaguhamagara uri he sheri, ukamusubiza. Burya rero kore yo kuambere no kuwa kabiri iyo mukimenyana ibimenya niba wirirwa wicaye cyangwa wiri gukora, yamara kumenya adresse gukora urukundo rugahama. None bya bindi weho witaga ko byoroheje uhise ubigira ibyabo. Kandi muri kamere muntu ashaka areba ko azaryama, areba ko azarya, areba ko azaba. Muri rusange urukundo kuva kera kose najye mfanye indirimbo za karanyuze bavuga ngo yabonye undi urenze mwarimu aramusezerera. Burya nta kindi. Kuva kera hari abantu babavuga butumwa n'abandi basanzwe ubona turi gutunga intoki cyane ngo abubu. Kuva kera kose ibintu byarakundwa bikanashakishwa, n'umuntu agashaka mu muryango wifite utunzi akumva rwose ari haguwe neza. Niyo mpamvu nuzafata ubutunzi ugashaka ubugira ubwawe wenyine kandi warashatse ugasera ivanga mutungo, rwose urwo ruko rwagiye wabiretse ukabigira rusange. Nyandi umuntu umwe akora ari gusahura ariko yazi ko ari ibye. Uzikuntu abadamu babiryamaho yabijyana he, abigumisha aho kubera ko waranje kumwereka ko ari ibye byose, ariko umunsi utamweretse ko ari ibye azazana muvandimwe bati nawe rya ati ryaho n'ubundi nanjye ndi kugenda uzajya kirengeze kujya ngo tuzamubwire ngo batwimira tuzabwira ko yabimye. Icyo rero nicyo kigaragaza ko nanone izo ngero zirahari nyinshi. Izo ngero zirahari nyinshi z'abantu bameze gutyo, usanga aho umuntu kenshi afata abantu bavandimwe muze muryo namwe rimwe ne mugashaka gusohora iby'urugo cyane nk'ubisahura. Aho ngaho binarakomeye cyane, kubera ko iyo umuntu yatangiye gusahura urugo aba yarusohotsemo, kandi ntiyarusahura waramweretse ko umutunga ruwe. Desha ikosa ryabaye nuko umutunga wubara ko ataruwe, ari kuyegereza rero cyane, ari kuwushaka. azabona ahungira ejo tazagenda agasanga na murumuna wakennye kandi ari uzamwakira. Ibintu nk'ibyo bivuga ngo biba byarabereye imbere biba byaratangiriye imbere. Ibyo biba ari rezilita, biba ari ibisubizo, ni ingaruka nshuti zanjye z'uko utashoboye kwegurira wo mwashakanye ubutunzi. Ariko se ntabwo habamo n'ingeso buriya ku buryo umuntu ashobora kuvuga ngo ni ingaruka gusa atari n'ingeso. Hari igihe nk'abantu rimwe na rimwe bagirana n'utwo tugeso two kumva yuko donc adashishikajwe n'uko umuryango we watera imbere, ariko agashaka yuko wenda umuryango cyane cyane utera imbere ari uwabo. Urugero rumwe ntago ruvana isura y'ingero nyinshi, ariko la majorité iyo ibintu bifiteho axe urabirinda. Iyo rero utabifiteho axe ushaka aho bijyana kugira ngo nyine ureme ubuhungira aho uzahungira. Ahubwo au contraire intuza ikibamo aho hagati kibaye wari umbwiye itonesha yo mu muryango. Itonesha ryo mu muryango ryo riragaragara n'abagabo benshi bararyakiye, n'abadamu bararyakiye. Aho usanga mu muryango ushobora kugenderwa n'abavandimwe b'umudamu 10 mu kwezi gusa,
abo umugabo batakandagiye kandi wakira abashitsi ari umwe. Kera rero twajya kwishana tukavuga ngo kumbeze abo nibo bafite urukundo cyangwa kuri babandi bakunda akanyama. Umushitsi waturutse mu muryango w'umugore akakizwa akanyama, waturutse mu muryango w'umugabo burya akasanga ubukene. Nuko ibintu bikaba bigize iryo tonesha ryo riri mu maraso, riri mu maraso, rigenda mu bantu benshi keretse abakijijwe, ababyawe bwa kabiri bakagira mwuka wera, bakemera guhindurwa. Abo nibo bazi ko umushitsi wari wese wageze mu rugo wabo ari igisubizo kuri cyane. Umushitsi n'umugisha. Naho ibyo kwaya byo rwose akenshi bituruka ku bwoba. Turakomeje rero tugeze ku yindi ngingo. Tugeze ku yindi poye igaragaza yuko ikindi kimenyetso kigaragaza yuko umuryango ugiye gusenyuka. Uko umuryango wagiye gusenyuka. Tumaze kuvuga ibintu bigeze muri bine, ndagira ngo twongere twibuze abantu kugira ngo atagire umuntu usigara. Ari gihe burya abantu bakurikira ikiganiro ariko gazanga atibuka aho bageze. Atibuka aho bageze. Nuvuga ngo twavuze ibintu bine, ariko icyo twavuze bwa mbere twavuze ikintu kijyanye n'amakimbirane. Tuvuga ikindi kintu cya kabiri kijyanye no gutungana intoki ko bashakanye, aho umwe atangira kubona yuko ari mugenzi we ufite ikosa gusa, akumva yuko we ntabyo afite, ntabashe kureba uruhare afite muri iryo kosa ryabaye. Ikindi cyangwa twavuze ni bwa burakari bujyana umuntu mu kindi cyumba, bukamuvana mu cyumba yabagamo n'umugabo cyangwa se n'umugore, bukamujyana mu cyumba cy'abashyitsi. Icyo ni ikindi cya gatatu. Hanyuma icya kane twavuze ku kintu kijyanye no kugurisha umutungo utabashije, gukoresha umutungo wa nk'aho ari bwite, nta information ushaka gutanga. Igihe ushakiye uragurisha umurima ugahamagara umugore ngo azasinye mu bagabo, kandi akanabika kuri ya konti yawe umuntu atazi. Ariko iyo yasinye icyo gihe aba yamenye ko wayinjije. Hari amasinyatire ya buke ndamuke, nawe yango mfu uyu munsi ndasinya, agasinya. Urumva ntabwo asigaye yishimye, atagirwaho n'ibindi bibazo kuko ubuzima abayemo muri cya gikarande. Hari igihe umuntu aba ari gukora wenyine mu rugo, umugabo ari we winjiza, akavuga ati nudasinya ubwo kuno kwezi kose mwirwariza, nese wakwicwa n'inzara kubera utasinya. Urasinya da, urasinya kuko ko n'ubundi ni urugwa. Yewe ntago byoroshye. Reka dukomeze. Hanyuma rero ikindi ni ikintu bita birasekeje, isaka rya telefone. Abantu bose babaye abagenza cyaha muri telefone. Ntuzabona uri kurambika telefone, umugore akihuta saka, ntayirebe muri mu nzu. Wajya kuri toilette ugasanga ni hayito yajugunye hasi, nawe ubwawe yahamagara ugahita umukati ntinuhamagaye. Urwo rwagiye n'isaka riziguye rya telefone. Message yaje ubugenzacyaha akiga kode ya uzimbaraga bimutwara. Reba kwiga kode ukiga ibiki ariko ugasaka, kubera ko impamvu ruba rwagiye n'ubwizerane bukiriko. Ntabwo ushobora gusaka telefone hatari ibindi bintu utazi ko guca inyuma. Habari ibindi bintu warangije gukeka ko guca inyuma, nta kwirirwa duca ku ruhande. None imyitwarire yarahindutse igatuma umuntu wakwizeraga akubonamo kushobora kuba hari ikindi kintu. Umukinga ashaka rero gufata proof za SMS rohererezwa, ashaka gufata ikimenyetso. Telefone ya mbere aba yita yabuze icyo ajyana mu rukiko, nabifata ziyohereza record yoherereza. Hariho n'abajya bayijyana mu batekinisiye, shiriramo ka programme gafata ibintu byose avuze, shiriramo ka programme kamenyesha ibingibi. No ugasanga ni ibintu byinshi. Umuntu akagura kamera atagiye kurinda ibisabo kugira ngo acunge umwinjira mu rugiye rwose. Niwango ibintu byahinduye isura. Nta nubwo ibyo bikora cyensha adafite andi makuru washamikiye. Twebwe ibyo rero tubyita ku ruhande rwanjye, ibyo mbyita iki, kureba ibiri inyuma ya rido. Urano uzagira igihe cyo kureba ibiri inyuma ya rido ushatse warayubatse urugo, uzamenye ko urwo rugo nta mahoro. Ibiri inyuma ya rido urabyumva, watangiye intambwe yo gusenya n'ubugenzacyaha. Donc watangiye gukora investigation. Umuntu yageze he, yahagaze iminota ingahe, yabirindutse he, reka ndebe wari wamuhamagaye. Reka iryo saka ryo muri telefone ni ikimenyetso ntasubirwa kigaragaza ko urugo rugiye kujya mu gutandukana. N'umuntu utagukunda iyo yabimenye ashobora kohereza message ku bushake, Sheri wakoze. Ijoro ryose karari intambara, kubera ko yabonye mo Sheri wakoze.
cyangwa akwereka ngo ya mafaranga nayabonye gusa, ntabwo yita ngo nayo kuranguza ikintu, ntabwo yita ko uvuze iki kintu unyibutsa ikintu kimwe, aba amazina usanga mu matelefone nyine abantu barahindaga amazina, umwe yabaye Muyomba kandi undi yabaye abayoroheje, hari abandika ngo rimwe, undi yabaye amabuye wenda se cyangwa ihene se, ifarashi, kumbi ni umukobwa kubahwa, bitewe n'icyo umuziho cyangwa deje tu deje furi, kugira ngo nuhamagara avuga ati urabona atari abayobozi banjye, yewe deje amenya uwo ari we bwite, amenya umuhamagara. Iyo rero watangiye nawe gufata telefone ugashyiramo kode, kuwa mbere ugahindura kode, kuwa kabiri ugahindura kode, kuwa gatatu ugahindura kode, hari ikibyihishe inyuma, baraje rero bagusake, kandi iminsi y'umujura irabaza, byanga byakunda ntihazabura akagwaho ngaho. Iyi ntambwe rero irakomeye kandi nicyo gihe tugezemo, turi muri communication development imaze kugera ku rundi rwego, ku buryo uhura n'umuntu ibyo mwagombye kuvugana byose byagize gute, byarangiye kubera development tugeze. Bivuga ngo rero irakomeye cyane, kubera ko benshi basigaye bayikoresha nabi. Nyana uzasanga n'abantu ngo telefone irabesha, telefone ibesha itavuga, habesha bayikoresha, habesha wowe uyifite ni bya telefone. Hariho n'umwanzi njya nkunda kumva kugira ngo ni waririmbye ngo mbabarira message yawe, baramwumvise nabyumvise, nubwo nyine nkunda gospel, ariko hari igihe numva n'ubutumwa, kuko naho hose nyine ni ubutumwa, ni ubutumwa umuntu ashaka kumvamo. Message yayobye, ariko naho yari yayobeye se wari wafite uburenganzira, nyine nahise ngira ayo matsiko. Iyo yayobye igakora ishyano, ubundi iyo wari uyifitiye uburenganzira, urumva rero yavuye mu mutwe w'ubwirandiko, nicyo bishatse kuvuga. Muri rusange ntabwo tuvuze ko abantu benshi badakoresha amatelefone mu buryo bwo kugira ngo basenye ingo zabo, ariko kandi nta n'impamvu yo kuyisaka, kuko wowe ujya gushyingiranwa n'umuntu ntabwo confiance yanyu yari ishingiye gukora ikintu ari uko akwihisha, ahubwo yari ishingiye ko muzizerana. Ibyo utarabona nturabibona, iturize usenge Imana, wubaka urugo rwawe, nibikugaragarira mu maso nabwo uzafata ikindi cyemezo ariko kijyanye na Bibiliya. Akenshi na kenshi muri kugusaka rero hari igihe harimo n'andi makosa yo guhubuka, rimwe na rimwe ukabona na message itagize ikivuze, ariko kubera ibyo wubatse mu mutima wawe ukayifata nk'ari ikintu ndakubuka, ikimenyetso ndakubuka ubonye ku mugabo. Ariko hari ibikindi abantu bagomba kumenya. Umuntu wazanye afite imyaka 30 ntabwo ari we wamumenye wenyine, hari ubuzima yabayemo, hari abantu yabanye nabo, hari abamugiriye neza, hari abamugiriye nabi. Rero kwinjira muri ubwo buzima bw'uwo muntu ugahita ushaka kubufata 100% ko atazahamagarana n'undi muntu, ko batazavugana, ahubwo reba ibisubizo abaha, reba ibisubizo uwo muntu abaha. Uwo ashobora kumubwira amanjwe, kubera ko mbere muri cya kiganiro cy'ubushize niba ubyibuka twavuze kubaho umuntu yarabayeho mu buzima bubi budategura kuzubaka urugo. Twatanze inyo tuti niba umuntu yarasambanye n'abantu 10 arashatse ariko barahari, icyo agomba gukora nuko agomba kuzigurukwa agafata icyemezo kimwe cyo gushaka. Ariko ntabwo nubwo yashatse ntabwo yafashe ba bantu ku munwa, bo bafite ububasha n'uburenganzira bwo kuba bamuhamagara, cyangwa bakanongera bakanamushuka, bakongera bakanamutereta mu kinyarwanda gisanzwe. Rero niba baterese icyo si ikibazo, kubera ko n'ubundi aho wamukuye baramutereta kandi ubwo buzima ntiyanabwimenyeje, kubera ko twasanze umuntu yagakwiye abishoboye yakwiye kurinda ubusore bwe akiri muto, kuko buzanadushirisha mu rubanza tuvuga ibyaro. Ariko noneho rero niba wamuhamagaye wenda yasubije ati izo nzira sinkizibamo, wewe nusaka kubera kwiruka urabona ariko programme ari kumusaba, urahita ufata icyemezo. Ariko yasubije ko yashatse, yasubije ko atakiri muri izo nzira. Niyo mpamvu rero gusaka, ngewe nabagira inama yo kudasaka telefone.
bakituriza bakituriza bakiha amahoro. erega ntabwo ari no kuyiha. Buse warinda umuntu ufite imyaka 30 abafite amayeri ye, abafite amayeri ye, buri wese afite amayeri ye, buri wese afite amayeri ye. Ntabwo twubakiye kandi ababizi neza gushakishanya impamvu, ababizi neza ko telefone yishyira hasi uzayireba. Arabizi, niyo mpamvu nawe yashyizemo amayeri, niyo mpamvu yashyizemo y'amazina. Bamwe akabita ba deje wani, deje tu, deje, ubwo bitewe n'uburyo bagiye bahura. Abo mbere abo ngabo rero usanga ari ikibazo. Hanyuma abakunzi ba Ubuntu TV, ndagira ngo tutaza kuza kurambira abantu, tukigira igice cya mbere cy'ingiki. Rwose hanyuma tuzakomeze tureba n'ibindi bimenyetso bigaragaza umuryango ugiye gusa. Noneho tuzageze no kuri divorce no kungaruka bizagera ku muryango, bizagera ku itorero, ku gihugu, bizagera ku gihugu, ibiresa umuntu ku giti cye, ubukungu bwe. Uzabana bari kwicuza ko basenya ingo inshuro nyinshi. Umuntu arusenya byoroshye. Iyo umuntu asenya urugo, ubukungu bwe busubira inyuma. Uravuga ubukungu, tuve mu bukungu. Umuntu arusenya byoroshye kugira ngo yongere arugarukemo. Bikayinama niyo tarugarutse none agashaka undi, ntabwo yongera guhirwa nkuko yari arabicurirwa. Rega ariko yari bakabimucurira. ngira ngo turamutse tubivuze ibintu byose ntabwo twabivuze mu kiganiro bwacye. Reka tuzagaragara ikindi gice cya kabiri. Abantu badukurikirana turabakunda cyane, tuzabibabwira. Ikindi gice cya kabiri bakitegure kizaba kigaruka kuri ibi. Ko iyi mico niyo igira umuntu mu kirisitu cyane. Kumenya aya mabanga nibyo bituma umuntu amenya uwo agomba gukorera cyane. Ukamenya ko niba watonganye n'umuntu utarahunga ujye mu majyepfo. Kugira ngo nidusoze kino kintu tuzatanga inama. Tuzatanga inama. Ariko n'abakunzi bacu bazagenda batwandikira uko babibona, bitume natwe tugenda tugira muri comment. Bitume rwose natwe tumenya ko turi kubwira ibintu biri kubageraho, ko bari kubyumva, ese biri kububaka, biri kubakomeza, kugira ngo bagire kugira ngo tugere n'inyunganizi zabo. Ashobora kumanuka muri comment akandika mwenda ku ngingo twavuze runaka, akaba yagira ikindi yongeraho bitewe n'uko nawe abyumva cyangwa se yabibonye cyangwa se experience bifitemo. Gusa ntabwo nasoza nababwiye ku kintu gikomeye cyane, ikintu bita kwiga umubano hubuhubu, wiruka nta mwanya ufite. Mbabara nshuti ya iki cyo rwose nyivuge. Iki kintu rero intege nke z'amatorero ugiye kukivuga, kutigisha abantu umubano igihe gihagije. Ku murenge bari 30 Urusengero ubaye si icyo ku rusengero gusa bigamo umubano bagiye gusezerana. No mu mategeko hari abantu barenda basezerana batazi ibyo basezerana, batazi icyo bagiyemo. Kubera iki pressure ari gutekereza ngo ndashaka kujya muri buse dote iratangira ryari, cyangwa se niba ari ibindi bintu ari bukurikizeho, ari gutekereza amafaranga yenda ari buve, rimwe na rimwe harimo kumva ibyo executive mubwira. Yaza muri divorce agasanga ya mategeko yasinyiye negiye kumugonga. Ariko tunabivugiye na pressure umwana yenda kuvuka. Nabyo numva twe umugabo ugiye gushyingirana urugo akaba nta kibazo afite kimuri inyuma, ariko noneho umwana inda nimvutse n'intindi ukwezi biraba byakomeye ndabyarira mu rugo. Ubwo icyo gihe arahita akora iki? Arirukanka. Nirukanka bakavuga bati nukwiga ukwezi, arahita ava muri ritorera ajye muri ramwemerera ibyumweru 2. Aho naho n'imbaraga nkeza. Rimwe na rimwe iyi pressure ikoresha amakosa mu kujyanye no kwiga, ikoresha amakosa abakozi b'Imana. Icyo kintu kivugeho hanyuma dusoza. Ikoresha amakosa abakozi b'Imana. Abanyakubahwa bazatwumva bashinzwe amatorero, abantu bayobora amatorero, nibasubizeho umwimerere wo kwigisha umubano. Ubu n'ubusabe bwanjye ngize amahirwe mbonye iyi ekara yo kubivugiraho. Nibigisha umubano, batange ibihe bigisha umubano. Nge ubungubu nsigaye rimwe na rimwe hari aho ngera nkigarura nkavana, ariko manza atari ibyo. Bere kurwanira abantu, bere kurwanira abakristo. Yesu icyo yadutumye ni ukugeza abantu benshi mu rurembo rw'ijuru. Ntabwo ari kugira abantu benshi turi hano ku isi. Nshobora kugira abakristo 50 barezwe neza, bubatse neza, bikaba binejeje gusumbyaho. Wigendera kuri pressure y'icyaha cyabaye ngo uvuge ngo kugira ngo uyu muntu atabyarira mu rugo, reka mwigishe muhe weekend 2 aze duhure mwigisha umuryango. Uyu muryango ukubonye tuvuze
n'abandi bazavuga n'abandi bayivugaho ibintu wabyiga amasaha 3 ntabwo bishoboka. Ibi ni ibintu bifite umwanya muremure, bifata igihe kirekire. Nibasubizeho igihe gihagije bigishe abagiye gushingirwa, nibafata ya masaha 2 babona ku murenge abasobanurira amategeko babe bo barabibonye mu buryo bw'urusengero. Ibyo bizatuma barusha abandi. Ikindi, amahugurwa y'abantu b'urubyiruko mu matorero niyongerwe, babigisha umuryango, kuko ba nyirasenge ntabakibaho, batandukanye nawe. Amatorero natubere ba nyirase nafata urwego rwa nyogosenge. Ariko rimwe na rimwe hari amahugurwa y'urubyiruko abenshi kuba batarabitekereza ahari nta n'ubwo bagaciro nk'abantu babirimo. Je nibaza ko nanone bagakwiye gushyira imbaraga cyane mu mahugurwa y'abashakanye, bakongera ukabibutsa abatarize neza, bakongera akabanyurira, bakongera nabyo byafasha gukarishya ubwenge bwabo. Ibyo nabyo byafasha. Hari ibyo bamaze kubona, yenda bashobora guhura nabyo mu rugo, ejo bamubwira ikintu agasanga yamaze guhura nacyo, yenda se bamwigisha nka zino ingaruka n'iki byose agasanga amaze kugira muri imwe runaka cyangwa se mu yindi, agasubira inyuma. Ibyo bintu bigafasha rero abantu. Amatorero menshi yitaye ku iterambere ry'amatorero. Twubatse urusengero rwiza, turi gusengera ahantu heza, harangije abantu 200 bize theology, dufite abadokiteri 100, dufite iki, so ni byiza. Ariko nibahe umwanya urubyiruko, bahe umwanya urugo, kuko urusengero rwa mbere ni umutekano wo mu rugo. Iyo umuntu afite umutekano wo mu rugo, uba ufite umukristo mwiza. Ndetse na cya 10 kizaboneka, bazakora cya 10 kize kubera ko bari kumvikana, bazatura, bazashima Imana kubyiza bakoze. Kuba tudafite ingo zifite umutekano ni igihombo ku matorero. Utabibona gutyo ntago abibona nkuko mbibona, ni igihombo. Duhindure uburyo, inyigisho tuzikaze, tujye hasi, dutegura abantu bacu. Ubundi Yesu naza avuga ati kuko mwubatse ingo za gikristo ijuru ndaribihe. Reka tuvuge mu ijambo rimwe ryoroshye cyane abantu bakunze gukoresha bivuga ngo urugo rwiza ni ijuru ritoya. Hanyuma noneho ibi tuzabivuga cyane cyane mu ngaruka zijyanye z'ubutane. Tuvuge ikintu byafekita ku muryango, icyo byafekita ku itorero, ku gihugu muri rusange. Ariko ibi ni ibintu bikomeye cyane. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Nimba hari ikintu wumvishije wowe dukurikiye ukabasha kubona ko hari ahantu nibura waba waranyereye ukagwa, shaka uburyo byo hakiri kare. Usubire ku murongo. Naho ubundi muragana muri yanze. Wagiye mu cyumba cyawe, jya mu subira mu cyumba cy'umugabo. Cyangwa cy'umugore niba wari ukugurisha ibyawe ubyita ibyawe. Subira ujye inama ku meza. Wicarane n'abana n'umugore, mujye inama y'umushinga ugiye gukora. Niba hari amakimbirane. Niba wari waratangiye gusaka telefone biveho. Bireke. Wikwigira umugenzacyaha, ntabwo uri umugenzacyaha. Niba nawe waratangiye guhimba abantu amazina kugira ngo uhishe amakosa yawe, abiva koresha telefone mu nyungu z'umuryango. Mbese ibyo ni byinshi. Niba utungana intoki banza wirebe. Banza urebe ngo njye mfite uruhare. Ibyo wishe hanyuma ubikosora. Wirebe ingaruka z'icyo wishe ngo nurangiza ugihereho. Kandi utubuwate abantu bafashe two kubikwamo amakosa y'abagenzi babo bakoze, amabuwate bayavaneho bajye bari. Niba umuntu asabye imbabazi mureke uturune page wibagira. Si vous pardonner oublie. Niba ubabariye ibagirwe iryo kosa wibuke. Nuko Bibiliya idusaba ntibintu byawe ni ndakora ariko ntibimbuze kugwa. Ndakora ariko ntibimbuza kugwa. Ndakubariye cyangwa wazakora indi kosa nejo yabikoze. Rero ntabwo dushaka kubakira ingo zacu gutyo, kandi dufite ibyiringiro ko Imana izagenda idushoboza. Ariko intambwe yamwe niya umuntu ku giti cye. Ntabwo Imana izava mu ijuru ngo kubakire udatera intambwe. Bakunzi bawe TV rero turabashimiye kandi tunashimira ndayishimiye Theodore ku nama nyinshi, ku biganiro byinshi tujya dukorana, ndetse n'uburyo agenda afasha abantu. Tubibonera muri comment, tubibonera muri message zisanzwe, tubibonera no mu bantu duhura batubwira. Ni byiza kandi nabaduhamagara. Witinya rero kugira ikintu uvuga muri comment aho ngaho hasi kugira ngo twereke nibura icyo twaganiraho ubutaha. Nubwo tubateguje ko tuzavuga ku ngaruka zijyanye n'ubutane mu kindi gice kizakurikira, ariko
nawe gira akandi kantu wongeramo harya hasi muri komande. inshuti zacu zanadusaba Eh, tukabaha ibyo bashaka. ibyo bashaka, dukora ibyo bo bashaka. Ntabwo dukora ibyo dushaka. Kuko nibo dukorera. Hanyuma rero tutabatindiye ndagira ngo dusoreze aha ngaha. Hanyuma reka dusengera aba bantu. Erega abantu barababaye. Tubasengere. Reka dusoze dusenga. Dusenge rwose kugira ngo Imana idufashe yongere yubake imiryango nyarwanda. Tuzabone tugere Nyafurika. Tubone tugere ku isi. Ariko reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, Mana ikomeye, ushimwe uhabwe icyubahiro. Uri Imana nzima, uri Imana yacu, uri Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Turaguhamagaye kugira ngo wururukire mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Abasenye ingo uzubake, abari gusenyuka mu miryango ubabere Imana, hanyuma bongere bubake ingo zabo, wongere ukore ku bwenge bwabo, ubibutse ibihe byiza bagiranye, ubibutse amateka yo kugira ngo ingo zabo zibeho, hanyuma bazihereho ubaka urugo rwiza, kugira ngo bazagere imbere yawe bararinze isezerano ryo kuba bari kumwe, ryo kuba umuryango. Kandi abagize ibikomere kubera ingaruka ndetse n'ibibazo by'ubutane, turasenze kugira ngo wo muri ibikomere byabo wongere wubakira ubuzima, ubaha andi mahirwe yo kugira ngo bakore ibyo batashoboye gukora. Urakoze kubyumvishe, ubu n'iteka ryose. Amen.